Uyu munsi byagenze bite? Wagira ngo igipangu ni icyabo. Kugira ngo tugere mu buriri, tugiye mu gikorwa, nurangiye umbwira turarangije, ukoze urimo koko. Aha, oya, ntabwo nabyihanga, ndarambiwe ahubwo cyane cyane kuko bimaze kungera aha. None se chérie, ubwo kukwere nzakora igize basi? Oya, wisubireho pe, cyangwa ujye n'ahandi abantu bajya. Sinirirwa numva bamamaza imiti, ujye kuyishaka, uhaguruke ujye kuyishaka. Ahubwo Reka reka. niba ariko bimeze, ubwo nibwo tugiye Nta kuntu kubigenza. nataguha keya, twajya kugera mu gikorwa nkabona wapi kuko wazivugurura. Akoze kariko navuye muri hoteli, reba inzu muzanyemo, amafaranga nayiguze amafaranga, ariko nujya ushima n'ibitutsi n'ibiki byose kugira ngo nzakurikize, nzagutereke mu ijuru se? Nshima, nshima cyiza unkorera iki ni iki? Cyangwa uko natagira chérie. Ayiwe. Ubundi ntabwo njyanywa. Ubundi wanywaga biriya biyoga byose. Umwana, wambabariye ko Nubwo ari mu yawe. Wambabariye ko Nubwo ari mu yawe. Ni ukuri, umva nkubwire, umva. Kunaniza. Umva nkubwize ukuri. Mbwira, mbwira, ariko utambyiga nanjye ntabwo Reka nimereye nze neza. nkwereke. Jya imbere, jya imbere. Njye mbere, njye mbere, ngende, uri kugenda utakara mu nzira. Ni ukuri, njyewe ntabwo Nikira hasi vide. Nanyweye urasinda. Nikira hasi vide, ndakumena. Unama, unama. Cyama amahero. Kristo Yesu we! Nje ni do urutumye nameneka. Rebera ba bakozi bawe. Muri hasi hariya ni abakozi wanzaniye ariko. Ubu se bavuye hino, dore kiracyo. Ndoresha ukuntu kimeze. Dore n'amayoga mu Muri hasi uriya ni umuntu bwaho. Amba are. Warunuwe njyewe, ureba ibintu ndi kunkorera, reba niyambariye neza, reka. Ndakabanya nayimbwa. Ngewe uno munsi nutabyirukana ntabwo duhonokana. Bareba Ndaruvamo barusigaremo nutabirukana. Njyewe kamubwire. Sari bosi, nubwo bwose byakunaniye, ariko nta kibazo, ahubwo reka nkwereke, mfasha, mfasha. Boss. Mfasha. Noneho mabuja, reka nkwirebere mu nsuku ako. Mabuja, ufite kinini we, wagishushu, nkura icyo kirenge hejuru nirebere ibintu bya mabuja. Bose byaramunaniye, gakubitwa n'inkuba. Njyewe buri wakumva nakuyobanga, nkakuyobanga, ewa rukanyurwa. Oya, ibyo kurwana nta birimo, nta birimo, ni ukuri kw'Imana. Afite ako mwana. Mbabarira nawe wifatanye n'akababamba ni. Ase mabuja, uzi kuri umukaritasi. Mabuja. Mbabarira. Mabuja. Oya, mureke, mureke, mureke. Uzi ko oya mutwikiye ibintu nkabyo. Muri uru rugo ngenda ruvamo mu rugo. Oya, uwasinze ninde hano? Oya, oya, uwasinze ninde? Ubu se arabona twasinze? Ubusinzi, umuntu w'umugabo se asinda amazi? Twebwe ntabwo twasinze, ahubwo mutwikiye ibintu mani. Mbaruke turwaye mani. Oya, rwacitse. Mutwica Rwacitse. ibintu bose. Gute se? Twari twapanze akantu keza cyane bitewe n'ibintu biri kuvugwa ku maradiyo, siko nta makuru mufite? Bimeze bite se? Kuri radiyo hari akantu. Batanze ikiraka cyo gukina filimi, ngo umuntu uzabikora neza bazamuha akayabo ka miliyoni 100, ariko Karitasi ngo ni mpamvu. Umva wowe. Dore turi ku kiraka cya 100,000,000 cyo gukina filimi. Mana yanjye we! Ubu ngubu twari turi muri répétition. Ko harimo Ibintu akantu. byose mubikora mu kavuyo. Basi ihangane, sibyo? Ihangane ahubwo. Ubu se mutwiciye ibintu. Ihangane musaza, ihangane. Uzi amafaranga arimo bari kuvuga? Aya, abantu benshi batangiye no guhamagara guhamagara. 100,000,000. Ni ikiraka cya 100,000,000. Couple izaba iya mbere, cyangwa se team muri make, cyangwa groupe, niko bavuga, yaba couple, yaba team, yaba groupe. None se natwe twajyamo se? Umva boss. Namwe. Bakanaburiza indege nyuma y'uko babahereje izo 100,000,000, bakaburiza indege bakabajyana hanze, bakajya kurya ubuzima batembera. None mutwicaga ubuse do, nta kintu cyari kirimo boss, ntacyo. Ni uko nguko byari bimeze, twe twagapanze. Umuntu asinda amazi. Turi kubyitoza. Noneho- Nawe ubansabira imbabazi rwose. Ariko se ubu ngubu se twabashyira muri crew yacu? Oya, ubundi Abo reka mbabwire, reka ntibazaduseka. mbabwire, reka mbabwire. Urumva, mureke tujye mu gikari, tuve no hano ku marembo, tugende tubipange neza. Nitumara kubipanga neza, hari n'igihe twahita dukora kacu, tukavuga ko ari akagroupe kacu, izo miliyoni zikaba izacu nk'umuryango. Ibintu byanyu byose mubikorana ubusazi n'akavuyo mwebwe. Oya, ariko muraduhemukiye man, mutwiciye ibintu. Oya, basi ihangane, sibyo? Kandi unambabarire. Base w'inkora. No mu ishakoshi nyine nabazaniyemo akantu, sibyo? Basi ako yari yamuze, basi nawe. Ubundi se boss, ukuntu kireshya gutyo, ubu bizakibe? Ngereka nkubwize ukuri pe, ibi bintu ntabwo nabigushyiramo. Urashaka kudukirana, natwe tugomba kuba abakire ku giti cyacu, urumva? Umva se. Tukareka kwirirwa tubaha amaboko boss. Oya boss, ntabwo Rwose. nabigushyiramo. Mbabarira, mbabarira rwose musaza, mfasha rwose ewa. Abandi se bapfukama gutyo? Abandi bapfukama gutyo? Boss, shyira hasi amavi yose. Shyira hasi amavi yose, shyira hasi amavi yose. Kandi cyiza, tugende gahambira, tujye kubipangira mu gikari. Tujye tubipange hajya ko hano harimo akantu keza. Ntabwo ushaka, ubwo wenda kwemera. Ako nako ni akacu na Umva se. Urebe ukuntu muzana moto. Moto? Ubu muri aka kanya ni njye boss. Genda ahubwo ntwaza, akira, akira. Genda uzane moto. Akira, mfasha. Mabuja nawe atwaza amavi. Oya. Mabuja. Mabuja we, hari akandi kazi ngiye kugira. Erega ubu ngubu imyitozo yatangiye, mabuja. Genda, genda, genda. Jya mu mugongo. Boss, byihanganire. Ni imyitozo. Genda, No, genda, no, ni niba imyitozo. ujya mu mugongo tugende. Sa nabi, sa nabi. Noneho okay, imbere ugiye kumpeka, nutabyemera ndabinyamo, murabivamo mwebwe, tuzayarya twenyine. Apo kujye. Mwakire n'ibyaha, akire, akire. Niba mubyanze batubyihorere. Tuzazikorera twenyine. Twenyine. Mwihorere, mwihorere. Ihangane, ariko wowe uri mu biki koko? Mbese si Mureke, mureke, mureke. Ni mama ufite n'utubuno dukomeye, vayo nyine. Aya mafaranga aragoye. Si ubu koko ndagushobora koko? Muheke cyangwa Ngeze naho ntegekwa n'abakozi. Turi abakozi twebwe? Ninde wakubwiye ko turi abakozi? Twe ntabwo turi abakozi. Sorry, Ngaho boss. hindukira. 100,000,000 tugiye gufata, wowe wagira ngo biroroshye. Asiki nta mbaraga nifitiye. Mva ku Ntakinze mwinjire, iby'abajura sinabyitagaho kubera ziriya miliyoni zose. Boss nawe. Ninaniriwe hasi. Boss, hasi ubundi ubwo uracyari boss. Hanagura hariya, hanagura hariya. Ntaboneka sawa. Hanagura hariya, hanagura hariya. Nziza sha, nziza. Hanagura aho ngiye kwicara. Nziza iyo moto, hanagura. Ye, shyiraho ku gatambaro nicare, gashyireho nicare. Wayishyiraho ubwo butafari. Ubuki vuga mu kibuno. Nawe ubwo buno bwawe. Tubipange. Njye ndibaza ubundi aya macupa yose yo kugenda utoragura, aya macupa ni ay'ikimwa? Amacupa? Aya macupa ni ay'ikimwa? Ahubwo sinakubwiye ko nshaka kuzakomagura bosi nawe akabyumva? Bino mabuja, nshaka uyu munsi kubanyuka. Umva, ndabanyuka. Buriya bosi ndashaka kumuhana, nkamukosora ku buryo n'undi munsi azajya mbona agatera isari. Ese njye ndibaza, bose ntacyo dutwaye, akazi dukora turanagakora, tugacishamo tukanatemba. Uzi ko hari abakozi batajya bava no mu gipangu imbere? Ariko twereba tugeze kuba twe turi ibisore mu rugo, tugeze no kuba twica akazi, si tukica tubishaka kandi tunabireba ko turi kwica. Ntabwo se twameshe amashuka ntari mu rugo, amashuka baba bakoreyeho ibintu banyayeho n'ibiki. Byose bishoboye. Mwese ubundi aya mavido uri Reka nkwereke, umva. Wayipangiye iki? Tugiye gutaha, ndaba nasinze, ariko uraba uri kundana. Umva, ndashaka kubahana. Wowe ibyo nzajya mvuga ujye nawe ushyiramo umunyu, nze kukwereka. Noneho hari ikindi gikorwa ntari nakubwira, ariko nta nubwo nabikubwira. Mabuja ndashaka kuzamupfura. Urashaka kuzapfura mabuja? Umva, ndashaka kuzamukubitira ku buryo azibagirwa bosi. Yewe yewe, ndagushyigikiye, ariko nanone urebye nabi, sinzi iyo waturutse, ariko ushobora kugerayo nabi. Urabona tuno inzu, zino modoka zigenda umuntu aryamyemo, barambuye agatambaro kanditseho ka mauve nyine, kariho ikintu kimeze gutya cy'igishushanyo, ajyana umusaraba. No, no, no. Ushobora kuba ariko ugiye kuzataha. Wagicucu wese, ndinda gutaha mu modoka y'abapfuye ko bosi we yamurongoye yabaye iki? Bosi ngiye kumukubita, ngiye kubakubita bose, ibibuno bishyuye bishyuhirane. Ukoresheje ubuhe buryo se kutambwira? Numvisha uvuga ngo ibintu bijyanye no kugira umusinzi, ibyo ntabyemeye. Ariko se turaba turi mu yihe talent tugiye kugushamo ku buryo? Umva nkwereke, umva nze nkubwire. Ndagira gutya, twagiye. Urababaye? Niba ubabaye ko nk'uyu mukaritasi buri kanya uri kunyita rubyogo, njyewe nitwa Mensier Rubio muri filimi. Ariko ibintu murimo gufinda ni ibiki koko? Niba utabirimo, jya ku ruhande nkorane na bosi. Oya, ariko. Va mu nzira, haguruka, haguruka mubwire, haguruka nyine mubwire ibyo tugiye gukina. Uhagaze ubwo muzi ukuntu bimeze, tugiye gupanga scène tugiye gukina. Mabuja, uraba uri umugore wanjye, uri kunyumva? Ndakumva. Rwose se bose, wowe ugiye kuguha scène iryoshye bya hatari yo kuba ntegera mbimare wanjye. Uri tayari cyangwa ntabwo uri tayari? Wowe rero ugiye kuba cameraman, kandi ukunda igicucu, ugiye kumbaza ngo kamera ngo urayikura hehe? Fata kamwe hariya ku idirishya. Ivide. Si imyitozo se? Yego. Biri ni ijisho rya kamera. Siko biriya birimo. Ok, ubwo rero twabipanze neza. Kwanza mabuja, wowe ba wicaye hano mwereke, icara hano mbe nkwakeya. Wowe mbigukuyemo bosi, ako se ubu uracyari bosi ra? Ok, uri rubyogo. Ubu ngubu ngiye kugutuma amayinite, uragenda use nk'utindayo, ngewe ndaza kukureba ndi kumwe na ma. Urimo cyangwa ntabwo urimo? Kuki se nkubwira ibintu ntubikore? Nakubwiye ngo icara hano niba urimo. Icara ahangaha, hanyuma cyane utabishaka avemo. Rubyo, ubu wabaye ngo rubyo. Oya mabuja, icara, icara neza ariko, icara Wabaye rubyo. neza. Ubwo nushaka umubwire cyangwa Abo. avemo. Tugiye kumutuma amayinite, ariko nta biceri mfite, nta biceri ufite byo kuntiza. Aha uragenda ukoresha ayawe, noneho uragenda use nk'utindayo. Njyewe na mabuja, nako n'umugore wanjye, turaza kukureba, duhurire mu nzira. Nanjye ndi Maze nkukubite ikintu bita iminyafu kubera ko watinze. Nanjye ndi gukamera kugira ngo turebe ibintu niba tuzabikora tukayatsindira. Rero impamvu ugiye kuguha iyi scène ni ukugira ngo ni uko abantu benshi bazakina scène zo mu rugo. Turagira ngo tuzarebe uzakina ari boss mwiza, uzakina ari mabuja mwiza, uzakina ari cameraman mwiza, ndetse n'umukozi mwiza. Oya, reka mureke ya nyine. Noneho ubwo ukuntu bimeze, wowe ugiye kuba cameraman, nawe agiye kutubwira amabwiriza tugiye kugendera. Ariko reka nze gato, reka mbanze mukubiteho ndebe ariko n'urwo rusatsi rwawe. Oya, nta kibazo. Oya, umusatsi ntabwo ndawukoraho, ntaribi. Ngaho rero ubwo cameraman agiye kutubwira icyo turi bukurikize. Icara sha. Mwicare, mwicare, tutangire. Oya, nyicaraho. Amawayizi. Ukuntu ibintu bimeze, kamera mba nyifashe gutya, mbareba ibyo mwikora byose. Wowe wirinda kundeba mu maso cyangwa se ngo urebe ijisho rya kamera. Ibyo ukora ubikora bisanzwe. Noneho iyo mvuze ngo "action", ubwo mba nkubwiye ngo tangira. Okay. Ubwo ngubwo wowe iyo mvuze "action", ubwo uhita umenya ko ari ugutangira. Vuga twumve, vuga "action". Apucu. Nubwo ari kamera nayigukubita, nayigukubita. Action. Action. Uko wenda uko ntacyo, ni uko nguko nyine ni ugutangira. Noneho iyo mvuze ngo "cut", Cut. Turamushyiramo ubu bose, ubu aya mafaranga arashaka. Gira, komeza ugerageze. Ariko boss ntabwo yize. Ubwo ngubwo wowe uhita umenya ko mvuze ngo "hagarara", cut. Ubwo ngubwo wabyumvishe? Subiramo "cut". Cut. Ya, utyo utangiye. Erega nawe amafaranga urayashaka. Ariko reka nkubwire, iyo tuvuze ngo "stop", ubwo ari kwa kundi wari umeze, niko ukomeza kuba umeze. Wagicucuwe, ni pause. Pause, pause nyine urabizi, babiri kubitubwira hariya ku maradiyo, wari ubiri kubifata cyane. Okay, nizere ko twese twagize twabyumvishe. Hari action, hari na cut, ubwo hari Okay boss, gira vuba ngaho ujye kugura amayinite. Ubwo twe twatangiye. Twagiye. Ubwo tugiye gutangira, ngiye gutangira gukamera. Noneho ubwo ngubwo ugiye kugenda witinzweyo, baze bagukubite ndi kubakamera, turi kureba ko ibi bintu kuko ubishoboye. Ndaba ndi kubakamera. Haguruka. Haguruka se ugende. Mabuja, uri kumva akanyenga se? Ubu rero igikorwa kigiye gutangira. Mabuja na Rubyogo, nizere ko mugiye. Wa gicucu, jyewe kuri iyi scène ntabwo nitwa Rubyogo, ni Rubio, boss Rubio. Okay, nta kibazo, nta kibazo, dutangire, dutangire, nta kibazo. Action. Gicucu man, uri umuheto, bakubwiye ngo iki? Action ni ugutangira, wumvishe? Garuka. Mutangiye kwica ibintu aka kanya, ubuse murabona tuzagera kure? Ongera man. Ngiye gutangira mvuga se? Okay, action. Wajya nayicucu we. Okay, tubyoroshye. Urabizi. Ariko watinda. Umva wowe. Watindanye. Umva ukuntu bimeze. Watindanye amayinite. Utonde. Kuki watinze wa gicucu we? Ako se wowe, ako se mabuja, ntabwo uzi kuko turi gukina filimi se? Filime se, filime biki? Oya. Gaserekera rwose, mwatubabariye koko Mana. Ufite.